mugiye kumva ibyo nakwita ibyo mu nda y'isi tugiye guhanagura amaguma twinjire mu nda yayo ubundi tuze dukore icyo bita inkuru cyangwa mwumve ibyahishwe mutigeze mwumva nagato yandi nimba yitwa gutepasi wiliwe reka maze ngusuhuze uri kure kuri kure konti arimo kukumva igera kane igera telefone yawe

yazanye bifi za na sos izana ibyana biryoshye bamwe batera amada bihakana abana abandi bata ubwambure bw'abandi hanze he was a big motiverter de preacher satani nayira zimukoramo akantu ibyana atahanze nkumwe nta gikora dill afite bifi impande zose vuga ko adakunzwe soru uyu murambo ni asara ese utari kubyumva mu ijwi ryanjye ya ntago mfite imbaraga cyane mu ijwi na sarayete reka dutangire dutya rero. So abantu muze abantu mwanyandikiye muanyandiki, mwanyandiiyeenshi mwanyandikiye so pasingy aragarutsepasingy aragarutse dm irafunguye ariko nkeneye umuntu muntuza kunyura muri DM yange. ndifuza gunyue muri DM ya pasi mu mwandikire biroroshye akantu ni ibintu simple ndifuza ko pasi ava ahangaha tumuhaye ikuzo. Tumuhaye ikuzo. Sinza Tumuhaye Pasi rero twumvikane. Ejo nagenjeje gake kuko ntabwo narabuze ntushobora kuba ufite uziko reka makinge kiriyarejo abantu banyoye urugendo ngo ati ese ejo ko wanze kumubaza ukajya unyura iruhande kandi twabonye kuri televiziyo we yari openi kuvugira ibintu biri mu mutima we wayi donti kutaretse ngo avuge urumva abantu bararaka baravuga ngo dufata waze ko tu waze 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 watsubidutuma biri ku mutima wacu utuma tutabaza pasi be urimo kumva uranamwihutisha ahita agenda dukeneye pasi ikindi cya kabiri twamubonye mu isibo arimo kwirekura pasi ntabwo ari sipesi yamukuriye kugira ngo avuge ibyo tumuha mutagombaga kuvuga she is reade to spikide truce uriteguye gusura ibibazo by'abafana bakubaza ku rugendo rwawe are ya nditeguye ibishoboka rwose nderede yo kubisubiza nta kibazo na gitoya mfite ejo waravuga ngo hari ibyo utari buvuge uyu munsi pasi turagira ngo tuganire uganire n'abantu bawe ubabwire urugero ntabwo bashaka indirimbo kubyindirimboza kuko barazizibazumba buri munsi barazindarorodizi ntabwo uri bugutse iruhande ndavuga ibyanya nandikiwe barashaka kumenya amabi wakorewe nuwo ari umugabo ni umugabo se ntabwo ari umugabo hinduye iyo mvugo uyu ni umugabo uyu ni umugabo reka mvuye ko ake mu yandi magambo abantu badita turashaka kumenya agahinda turashaka kumenya ukuri ku byakorewe pasinil yitwa likiriki urugero izina yitwa ndi ndavuga ndi icyo niyo bakorere ndabiba akora nk'uko mubishaka bati waramwihutishije turi abafana pasi turamukunda need to do something ariko nyine nawe wahari ariko tugatega amatwi tukabyumvira ngo tutabanje kujya kumva radiyo aho bana bye itinze tutazi ko ari we uhari direkite so pasi emera rero wumva ibibazo by'abafana nta kibazo rwose ngira radiyo gusa nditunyure inyuma ngo ufite bimwe uhisha baravuga ngo iyo gukira indwara urayirata igakira ukaruhuka umutima ibi bintu wabitse mu mutima imyaka ingana gutya reka ubivuge birangire bive mu nzira so turayifuza kumenya ubundi imva n'imvanu kugeza aya masaha ibintu pasi mbere y'uko nkubaza ibibazo cyangwa ngiye kure bibutse ko umuntu uza kunyandikira kuwunyandikira ntakibasi ndayifite ya mobayiro mani gahunda ni kamakawaida ndahita nyigushyiriraho ntabwo niba uzi ko ushyira no hejuru ntabwo bikunda ariko unyandikira ndahita ng nimero pasi ndashaka kugira ngo dukore introduction twibwire ninde ndashaka tubwire yeah. pasi, pasi utaratangira uta umuziki n'umunsi hmm. wa mbere winjira muri studio cyangwa n'umuntu wagwaye motivation bwa mbere ushaka kwinjira mu mm. okay. oh. ninde mm. pasi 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 wenda nyine sinzi ko ndibwo bwivuga amazina yombi ariko pasi nakuze ndi umukobwa ukunda umuziki kuko kuva mu wa kabiri segonderi narabyina agaso nari nfite inzozi zo kuzaba umu umubyinnyi kwanza fesite avawe nshaka kubyina ariko uko umuntu agenda akora nyine hazamo n'iby'umuziki so ntangire umuziki rero gukora umuziki bibiri n'icyenda ntangira… nari mfite n'agakaye sinzi ahantu kagiye karanambabaje cyane kuko kari kanditsemo indirimbo nyinshi ariko nta ndirimbo ya hipapu irimo hari harimo indirimbo zo kuririmba bisanzwe umuntu rero witwa kayishunge ni na mubyara wanjye mu miryango ibintu bya kure ande niwe wambwiye atari ko ko wabasha gukora hipapu waretse tugaturayinga indirimbo imwe tukumva ukuntu bimeze niko rero nisanze muri sitidiyo kubera akayishunge yandika iriya ndirimbo niwe wayanditse handeredi pasenti yose so arandiregitinga kora gutya aririmba gutya bimeze gute wawu numva bya bintu ni byiza birama furidomu yo kuba naririmba ikintu ushaka nuko na ese mfata umwanzuro wo gukomeza gukora hipapu harimo uwuhe mwaka bibiri n'icyenda nayo ndangije kwiga segonderi bibiri n'icyenda ni uko washyize imyaka ingahungu hashize imyaka cumi n'itanu ndi muri iyi industry uri muri industry bibiri ni nibwo ni bwo yongeye muri studio bwa mbere yego indirimbo ya mbere wasohoye ni ese nzapfa niba ntibeshye ya ni mbese nzapfa niyo nasohoye bwa mbere ni mbese nzapfa niyo wasohoye bwa mbere ihita inadominga ihita ibakasamutwe wakasongoyeho yego kuva icyo gihe nyuma yaho tubita kubitubangura Ok nyuma yaho rero so ndabyibuka icyo gihe twagiye kwikorera i butare ariko ni nacyo gihe ba tafugengi bari bari kuza na rikiriki ni mu gihe kimwe muri icyo gihe nabwo yari ari kuza ameze neza kabisa ari gukora indirimbo z'abatafu wumva ari indirimbo nziza kayishunge niwe muntu wa mbere wayisamu ni nawe wa nawe pe wanyuza nawe urumva na kawushingi twari dufite gahunda yo gukora gurupe nyine kuko kawushingi urumva yarandutaga ari umuntu ushobora kumugayidinga kandi numva aribwo naba ndisefu ndi mu maboko y'umuvandimwe kuko ntabwo nari inzu iyo biva pe niyo bigana n'abibonaga gutyo ndeni nuko nuko rero nibwo nahuye na rekliki icyo gihe tujya muri sitidiyo mfitanye gahunda na na kayishunge yo gukorana indirimbo sinzi kata zajemo nyuma numvise ngo hajemo kata niba ari pakife niba ari ndetse no ku muntu wabimbwe ngo hajemo kata reka reka byivangamo gutya so birangira kayishunge atakirimo sinzi ukuntu byagenze nanjye nisanze kayishunge atagira ubwo ubwongere nabwiwe ibintu ku ruhande wenda ubwo na kayishunge abwirwa ibye ku ruhande ntangira gukora umuziki nge nuko rero namenya nyina ari click dukora indirimbo umunsi umwe muri f2 mu bibiri n'icyenda iya bibiri n'icyenda ndakeka wari ufite imyaka ingahe pasi niba atari ibanga bibiri n'icyenda wari ufite cumi n'icyenda wari ufite imyaka cumi n'icyenda iya waho indirimbo irakorwa ijya hanze turayibona ubu muratereka wakasamuswe mu gihugu ngo turumirwa na pasi wabaye pasi pasi nyuma yaho ibyari inzozi zawe cyangwa ibyari gukora uwo muziki kwinjira muri cdo reklik niwe wari umuprodusa wa mbere mu gihugu yego byarangiye adakunze imirire imbere cyane ahubwo akunze n'imikirere yawe yego reka tubyite gutyo reka tubyite gutyo ubura mukunzi forere ntabwo nabiha akanapfe ariko nyuma reka reka mvuga akantu aho gatoya hari hari naje gukura iyo umuntu amaze gukura impamvu ku bagize ikibazo pasi impamvu ku bagize ikibazo dufite abandi bakobwa batakunze batanakunzwe urimo kumva ahubwo bakoreshejwe ya si yo turi kubyumvikana warakoreshejwe cyangwa wari mu rukundo na reki no icyo gihe oke ku ruhande rwe sinzi kuko reki yambwiye amagambo menshi atandukanye uyu munsi yambwiraga ndabukunda ejo akambwira sinigeze nk'ukunda so ntago nzi ya akishuari koteye ariko ngi icyo gihe nari ndi numvaga ndi mu rukundo icyo gihe reki uramukundaga ya mujya gusabye urukundo ura rumuha mujya muri relationship si niba uko byagenze ahari ubanza twarasanze bimeze gutyo ntabwo mbyibuka aho ngaho ho ntabamugiye kubeshya pe ya aho ngaho birangiye rikiriki muri uwo mwaka wa bibiri n'icyenda mwamenyanye na nibwo mwakundanyemo ya nibwo byatangiye nibwo byatangiye deja tugitangira gukorana mwakundanye igihe kingana iki ubwo si imyaka ibiri mukundana imyaka ibiri abagukozemo kopi yahozemo kopi nyuma y'umwaka nyuma y'umwaka ni uko nawe utaragera ni ukuvuga ngo bibiri na cumi bibiri na cumi nibwo yaguteye inda yego bibiri na cumi pe niba ntibeshye reka muri amerika ryari mu buhe mwaka yagiye bya iyo bibiri na cumi na rimwe ndabyibasi ntabwo nibuka igihe ariko nari mazi igihe gito n'arabyaye n'urumva hari hashize igihe gito nk'ukwezi cyangwa iki bivuze ngo yabyaye uwo wabyaye muri kumwe ari mu rwanda yabyaye ari mu rwanda uyu ni amahirwe uwabyaye ese w'umwana ahari urumva ko yitwamo izindi niyo mpamvu turanga kugira ngo dusase inzobe tumenye ukuri ni nibyo ugomba kubera ukuri ibi bintu bikakuvamo niba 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 nakurikira amata ntabwo niba ukubaza ibyo utavuze nabanje kukurikira ikiganiro wavuze nuko abantu babisabye baravuga ati ngo dufate ejo wazigeranyije umuntu utuma atavuga kandi ntabwo ari byiza so we need to here from her akavuga tukamwumva noneho twe nkabafana tukagira icyo dusaba pasi ubwo urabyaye uribarutse ya ndabyaye ndibarutse nyine boye ukwenda arishima umwe imfura ye simbizi mbese gato mwubwirego twa foreg foru awenda abantu bari hano reka mbanze na na nongere mbasuhuze abantu banzi hano muri iyi indasitiri ntekereza ko ari ubwa mbere banyumvise mvuga amagambo menshi pe ndu umuntu utajya uvuga ibintu byinshi ndu umuntu utanakunda utanakundindura shawari n'induru niyo banyatatse ndaceceka mbere yo kubyara ntabwo ndi bugere kubyara ntavuze ibiri imbere nicyo tujya kuvuga sibyo ntwita ntwita ndumva naramenye ko ntwite hashize ukwezi ntwite nabwo ari umuntu mbwiye urumva nari mfite imyaka iyo ngiyo sinarinze wagwane imyaka cumi n'icyenda makumyabiri yego aha muntu ntibwira atari ko cyane wenda abantu banzi baranzi no kugeza izi saha nde wa mukobwa utagenda amajoro niko nakuze nyine ni uwo muco nakuriyemo mpagenda amajoro nagira guteka uburyo bavuga ngo narinze utuntu tw'udutirike twinshi wapi nari umuntu nyine uri aho ngaho bisanzwe andi deni muntu narangaga wa mukobwa ko mbona nk'ureba nka unu urasa nk'umuntu utwite sinamamu se reka ngeyo ndagenda jya kwipimisha nsanga koko ndatwite ibyabaye ntwite murabizi abenshi bari bahari yacu umwana ntiyamwemeye yaranyihakanye weleva umwana yamwihakanye ataramba umwana yamwihakanye yaramaze kuvuga yamwihakanye nyimugira ko ntwite yabyamaganiye hejuru hari hari abantu nabonye ari kuvuga ngo ngo ndi kushyira ibintu hanze ngo ndi kwishyira hanze abantu banshyize hanze nta kintu kuvuga hano mutazi sibyo byo wenda harimo ibyo batazi biri deep ariko ibyinshi hano birazwi sinzi n'umuntu washyize intange ko nkwite kuko nzi ko nahamagaye ariko imubwira ko ntwite arambwira wapi wapingiye ntabwo ibyo ngibyo wapahubwo beta wajya gukuramo inda amafaranga ngenda ayaguha ndambuga wap inge ntago ntago bishoboka ko nakuramo inda ahubwo gwino tujyane niba ushaka ko nyikuramo umfate ukuboko bayikure muhari nimfaba we bazambaza donk urumva ko dejanari umuntu adasimbiririza abakobwa ukuntu nyine hanyuma abakobwa bahita bagenda bakabirangiza nta mutima mubi mu buryo bworoshye so bazi ukuntu ibintu bigenda bati hita simuswapu ii bazi ukuntu ibintu bigenda nge ni mu gicuku ndi igicucu nsengeje niba ntabwo ubucucu cyangwa icyo ariko so numvaga ngo iyo atari cyane wenda ko nge numvaga narakunze mbana ibintu biraho ndene ubwo rero nyine niba ntabwo twahuje muri ibyo bintu akatinga kominikesheni ahitamo blokap ugitwite ya nkitwite kapisi ahita mburoka mpuru zose zavugwaga ntavugana nawe tuzagurira mu kiganiro kimwe abenshi bari hano barabizi cyangwa se bamwe baranagikoresheje simbizi sinzi abantu bose bari hano ariko barakiza bari bari mu iminsi icyo gihe hasi hashyize imyaka nayindi uraza kukitubwira ese hari ku isango simamye ko nk'umuntu nka oswakimu atakizi kuko ndakeka icyo gihe yari ahari so ya ni emu emu murambara na Sara emu emu yakoraga mu isango icyo gihe sinibuka na ba risudahari na ba mike na ba kabengera ntabwo nibuka niba kabengera yararimo ntabwo mbyibuka neza ariko hari harimo emu niwe wari uridinze na risudahari umwaka wari uhepa si bibiri na cumi se bibiri na cumi oswakimu nabaga kuri sitirede ariko isango nari inyizi ku buryo buhagije isango nibwo yari ikizi iri hoti ikorera hano ahangaha bashyize kari furi zone aribwo iri gute inyuma y'urwego porutuneti banki ibintu nk'ibyo ngibyo nibwo yari ikiva muri tesite y'imiziki ndabyibuho iyi go yari imeze neza ifite n'abanyamakuru beza yari radiyo nziza icyo gihe umva ndagenda reba ku muntu wari warakuburotse nicara uhandu ukicara muri sitidiyo ukicara mbitabona nawe arinjiye eeeh shanumbi cyazana agize ubwoba pe muri kamere yanjye ubundi simu nze kugira ubwo ariko nagize ubwoba wagize ubwoba bw'icyo ipasi seriyasire utagira ubwoba ku muntu wagukatiye reka mvuge ngo wagukatiye akakubwira ati wapi niba bimeze gutyo ngewe sibe niba utayikuyemo iyo nda nta kintu tuzongera kuvugana n'ibiki n'ibiki ubwo si uwang'iwacu ntidutere nda urabizi selenge z'abatipe bateye inda wagira ngo bose batojwe kimwe urumva hanyuma birangiye birangiye nyine urumva nta kuntu utagira ubwoba nk'umuntu nk'umuntu narikanze nikanzemo ndavuga se kubera iki bantumiye bazi ko bamutumiye wenda abo bantu bari bazi ko tuvuga na simbisi cyangwa iki ariko baramubajije icyo gihe ko bivugwa ku pasi wamuteye inda arabihakana pe yarabihakanye one umuntu wumva mbeshyi azavuga ati urabeshye pe yarabihakanye o and then nanjye nabuze icyo mvuga ndarakibuze kuko ntacyo nayo ifite cyo kuvuga ntabwo ubu umuntu yabakubwiye ngo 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 ntago namuteye inda kandi ubizi neza ko utwite nonono nibaza naho byavuye kandi njye sinari kwivamo ntago nari kwivamo urumva ntibwo nari ntangiye umuziki nari meze neza muri iyo minsi nari maze iminsi mu matuwa ya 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 emutiyeni ndi mu kazi sosho nari meze neza pe hanyuma ntabwo naryo nge wari kwivamo nibaza naho abo banyamakuru e numva nkubiswe n'inkuba n'umuntu ubihakanye shawubanza narasotse hari muri muri tafite anarangiza niba uko ukuntu byagenze ariko nabuze icyo mvuga ndivuga ko hari n'abantu bananutse atari ko nkawe gute watinyutse kujya mu kiganiro kandi ubona nawe arimo kandi ubizi ubizi neza ko atari bubyemere ubizi neza ko biri bugende gute nyine urumva n'inge wahise uhinduka iki mu umunyamafuti ku bantu bamwe na bamwe nyine barandakarira barambwira ati ukibona yinjiye wagakwiriye kuba warasohotse urumva naho naho nyine ubwo icyo gihe nongeye kumuherukira sira akakomeza kumvuka umunsi umwe akabyuka mu gitondo akanyandikira shara abantu bagiye bavugana nawe ariko ni umuntu ugira amagambo mabi pe avuga amagambo mabi cyane mabi cyane barimo n'ibindi bintu umuntu adashobora kuvuga wenda nzavuga nabwo numva n’abohotse bihagije ariko akabyuka wenda nka mu gitondo tumaze nk'amezi atatu akanyandikira nka mesaje nukinukinukinuka nukawandayawe n'ubundi bra n'ubundi n'ubundi sinigeze ngukunda n'ubundi sinzi uko byagenze n'ubundi uwo mwana asobanye n'ubundi iki ni iki n'ubundi bigera igenda namubwira numva ku buryo kume ufite inda y'amezi umunani shaba banjyanye kwa muganga ko yafungutse nyine inda igiye kuvamo hanyuma icyo gihe nyine ubwo urumva urumva nyine deje ibintu byari bigeze kuri Revo hejuru nsandaho ubwanwa mvare mubwire mwana nari maze kwiyakira n'iwacu bambaye hafi mama yambaye hafi yarambwiye ambwira ati si inkuzu uri ikirara ku buryo nagutererana si inkuzu utaha amajoro ku buryo nagutererana niba byabaye reka tubyakire gusapotinge na nadia yari ahari icyo gihe bambaye hasi Sha mbese byari garave hanyuma bigerage nandikira ariko indangururamubiri ntiwibwira rero muvandimwe tugendanye n'aramaze kwiyakira ni fata nk'umuntu w'indaya wahuye nayo mu kabari ugiye nko kugura wasinze nayo yasinze utazi niba yaranatwise cyangwa itaranatwise mbese unansibe unanyibagirweho kugira ngo ujye unyandikira mesaje zimeze gutya urumva birangije ubwo mesaje nyine narayimwoherereje si nibyo nyine amagambo ye nshaka ndahamya neza ko mu bantu bose bamumenye sifite abakobwa nta muntu utazi mesaje ya rigi uburyo ifite uburemere iraremereye cyane kumva iraremereye iraremereye ni ya mesaje ishobora kugutera turuma ku myaka umuntu yari afite icyo gihe nyine ukibaza e ibite bigenze gute ariko nyine na none amaze kwiyakira pe rumva ibintu byose mu rugo baba bamba hafi baraguze ibikoresho baraguze ibintu by'umwana n'ibikini nyine barasapotingi nacyo kintu nshimira famiye yanjye yambaye pe bishoboka ande rero ubwo naje kubyara naje kubyara hamagara wanjye wawe ndamubwira ngo ubu saa saba z'ijoro ngiye kubyara reka mbabwira akantu nibuka njya kubyara buriya igihe kiraryana mwa bantu niba harimo aba mama hano bazi uburemere bw'igisi nagendaga mu mama ajya akanyurutse uyu munsi nagendaga mvuga ngo ariko ma hari ubwo nigeze nkunanira mama ati gatoya nta nigeze nkubera ikirara mu ati “Oya ni none se kubera ikindi kubabara nkabwira umushoferi ngo nahagarare ndumva nshaka kujya kuri tuwarete nabi nabivuze ngeze imbere ya perezidansi hariya iri urugwiro ushobora nkato kabyaraye nta muntu wahagarara h'ahantu hatihangane dukomeze tugende tugere kwa nyirinkwaya ikintu cyambara iryo joro iryo joro mu buzima n'umuntu wabikoze yarambabaje yarambabaje bahamagaye reka baravuga ngo pasi agiye kubyara shampare nkoresha ijambo ijambo ritari ryiza ntawe usanzwe ntukana urangiye kubona mbona igicucu kiraje izo cyenda z'ijoro ngo umudekeri yari aje ku bitaro aho ugiye kubyarira ya yaraje tumaze amezi icyenda yarambwotse ntavugana nawe sinzi umuntu wamwandikiye mesaje sinzi uwo ari we ariko ahari ahari shyaba umutima ujye uhora umurya abantu bari babizi bari bake twongeye kubyara ko hari saa cyenda z'ijoro araza ngiye kubona mbona riki araje ngo umurike ngo umurike abona ubusobanuro muzire ngo murike ngo ningiye ngo ningiye wa mbere ngo ugumva ngo kwiterura umwana ntumbaze nibyo bari bari reka mparekere ngo ningiye wa mbere ugomba kwiterura umwana ntago n'undi muntu ugomba kumukora ngo nibiki rero ndikumve muriranyu imeze nk'iyo muri zirara zishya gusa cyo uze kumfasha

si ibyo ni nka move indi ko ibyabaye narakomeretse ndakomereka bihagije bigera igihe nyine mbana n'ibyo bintu bigera igihe mbona noneho ni sora isekereje isilamu nta kuntu ntabivuga nsekeje kuko ntabwo nkwiriye kurira ntabwo ari umuntu uyu munsi natamarira kubera we nayataye ikirya gihe ariko rayin nawu akenti niyo mpamvu ndi kuzibara nseka kumva araza ati Ati umwambere ugomba gutera umwana harararara iki araza cyakoze mana ubanza ngira umuryango utagira uburakari kuko ndibuka ko hari n'umuntu wo muri famiye avuze ati ubundi waretse uwo muntu wakugize gutyo tukanamufungisha tukajya no kumurega niki eee ntamukomeye wo byatari iyo ntamukomere aho byari kuba bibi uwo muntu duhita tunashwana cyane turashwana cyane arandakarira tumara nk'igihe kinini tutavugana uwo muri famiye wari wakaniye eee murwanaho ndabugana nimva nimuramufungisha harinda nafanda niyangurasima mariko ntabwo ari mama urumva araza ntibatazi ko umuntu yamburutse amezi icyenda araza araza ndumva umunsi ukurikiyeho sangamvuga singa mvuga sinjya mvuga singa mvuga kuri famiye z'abantu nta n'ubwo ndi buvuga kuri famiye ye ariko reka mvuga akantu kamwe iryo joro yaje umunsi ukurikiyeho nyine yaraje azazanye indabo muri ayo mezi kenda nta muntu umwegeze ugura na pampa ni nacyo agiye muherukira ni nacyo gihe aherukira kureba umwuzukuru ntabwo mbyibuka harubanza ari na rimwe ya muntu adono ntabwo bisi si byo ariko wasanga barasanze atari uwabo nabyo byashoboka wamenya ari ibiki uri kubona おりょごせいかおさきよらせいか。 narebe pasiba baze bazanye indabo ngo barebe niba afite asa nabo kwirugu urumva basanga ntabwo basa niyo mpamvu batagarutse uzwi uzi uzi buriya uzi uzi kurera umwana wamara kurera umwana famiye yawe yaravunitse yaragize gute umwana afite amaze kugira nk'imyaka icyenda ukumva umuntu araguhamagaye ngo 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 wajyana umwana mu rugo bakamurera azifu twagapagase twabuze uko turera umwana hari uwamugiriye ku gisara twari tukiri ku bitaro oswakimu ariko ubizanamo burage cyane wowe umva pasi ntabwo ntabwo byo ku myaka icyenda nahageze twari tukiri mu bitaro ndi kuvuga ngira ngo dusobanure neza impamvu baje ku bitaro gusa nibagaruke ntabwo ndibukubwire ibintu ushaka kumvuga oswakimu ndavuga ibyo nshaka kuvuga

ameze nka enterinbuteri enterinbuteri niyo iba oni uca uko ucanyi ukayizimya reiki umutima wo ni oni endi ofu oni endi ofu uwo munsi yakumva yaramutse neza akavuga neza ejo yakumva yaramutse nabi akavuga nabi haba harimo ibintu byinshi cyane nashobora kuvuga murasaba n'imana ngo imana izandinde umunwa icyo cyose nzake nkivuze arumva arambwira ndibuka ko icyo gihe icyo gihe yaravuze ngo yaravuze ngo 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 ngewe ngo nta kintu na gito nagufasha uri kumva ngo nta kintu na gito nagufasha ngo kugira ngo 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 ngira icyo ngufasha ngo ngo uzave mu muziki rero buriya mwabantu mwe uko mu ndeba ahangaha hari igihe umuntu abaza umuntu ngewe ndamuzure amuvandimwe kurenza uko abantu mwese mu mwuzi hano cyangwa se abantu mwabanye nawe umuntu wagize amahirwe yo kubana nawe agatandukana nawe neza azamuke hano muri komenti avuga ati ngihe nabanye nawe mbana nawe mwaka wa mbere wa kabiri wa gatatu tubana neza uwo muntu ntaboneka mumuhe igikombe kuko afite umutima ukomeye rumva ntabwo aya saa rero riki nge nawe turaziranye cyane bikomeye niba ushaka kumva mu muziki mu mafaranga nk'icyo nkora nk'icyo nkora aba ari bwumvira ngo mve mu muziki kuko ntiwishyura minerivare nta kintu ukora ntaki urikumva ibyo byose abivugaga gutyo umva na kigoze ntayaguze kandi ngewe rwose no mu buzima bwange cyangwa se n'iwacu niyo twaba dufite ubushobozi bungana gute mama, jya kuzanyigisha ko gusabiriza ari bibi cyo kintu yambwiye ntunagwa mu kibazo gituma usaba uzajya uhagararemo kigabo ariko ntuzigere upfa usabiriza bikumva arangije ahita ambwira ngo wowe ngo ntiwanze kuvamo se ngo ntwereke ngo nzakurangiza ngo ndaje nza ngo ngo nzarangiza ngo umuze ikiwawe icyogihe ntangire nyine kugenda numva abantu bambwira bakamamagara ngo ese we ni nkuko umuntu n'umwabyaranya ashaka gutinyuka kuvuga ngo bareke gukinana urugero indirimbo zawe ku muziki abanyamakuru bakambwira bakazakambwira hakagira uza akambwira ati nge yarabimbiye ndanamuseka nanamugire umusazi ndavuga ese nyine ndamwumva ndamwikiriza yaranabishyuye harimo n'abo yishyuye rikumva urumva icyo gihe ku buryo radiyo murabizi hari umuntu ejo bundi wanditse ngo ngo hari ikintu ngo ariko ngo kubera iki tutajya twumva umuziki ngo ngo wa pasi ngo ku maradiyo abakora ku maradiyo bakoze ibyo bintu ikintu kimwe nababwira nabwira ngo imana irishyura irishyura ntekereza ko buri wese azagenda abona inyishyu ye sibyo ariko hari umwe wamamagaye arambwira ati mwana byagenze gutya uriya muntu yambwiye ngo si nkukinnyi ati “Ngenda namutuka nakoresheje igitutsi gikomeye cyane ntabwo ntakivugira hano atari ku atarikunge sinabikora njye nawe turi abavandimwe twatangiranye uyu muziki ntabwo ntabikora urumva kugeza igihe kugeza igihe nabonye amahirwe yo gukorera indirimbo muri wasafi ari arinjye munyarwanda reka mvuge ngo munyarwanda wa mbere ugiye guca ako gahigo ko kugira muri wasafi ndagenda icyo genda nagurishije imodoka ndabyibukane ifite akamodoka ka ndakagurisha maze ukagurisha njya gukora indirimbo mwabanye muri wasafi ikinnye n'imbarwa aho bose nawe yagiye abanira avuga ngo nimukine ibi abamuzi baramuzi harimo n'abamushinja ko ariwe watangije ikintu cyo kuvuga ngo nimukine ka na ka nimukine ka uri kumva ni abantu benshi yagiye atandukanya ntabyo muzi harimo ibyo muba mutazi zishaka kuvuga gushyiramo abandi bantu ariko hari amagurupe yagiye atandukanye yakoraga agaca ku ruhande akamugati wowe ukora neza ntabwo umeze nk'abariya bantu uza urumva neza abantu bagatandukana so sizereyo niyo ari uko namuvuzeho nejo ndumva ibintu byo kumuvugaho keretse nimwumbazi ikibazo pe ni mu mbazi ikibazo ariko reka twakomeje kubana muri ubwo buzima nyine bwa on and off ntacyo akora nta nshingano ntaki wamubwira ikintu kijyanye n'umwana ati umwana niba ukeneye ko mufasha mufata umujyani iwawe iwanyu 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 mutanaguze pampa iwanyu ntabonye mu mezi icyenda natwisemo iwanyu ntabonye iki Sinshaka gushyiramo ibintu bya famiye mwana imbari imfunguumunwa mwana umunwa. ariko mu mwambariye mumbaze ikibazo nibwo ndibona icyo muvugaho kuko ibyo kumuvugaho ni byinshi cyane bigatuma ndengera urumva ariko ejo bundi aza ejo ntakivuzeho ndumva narakivuzeho aza ni mvuga ibi bintu byose nibyo maze iminsi mbona ntibikibyana ntewe n'umujinya nageze igihe mbwira ariko indambwira ariko ngewe narababaye narakomeretse kubera wowe nzi ibintu byinshi byari byinshi cyane ndabona narakomeretse kubera wowe ariko ikintu ntazakwemerera sinzakwemerera kunkomerekereza umwana angana gutya nukenera kumukomeretsa uzamukomeretse yarakuze nawe abasha guhangana n'ibikomere sibyo kuko ndamuzi ntabwo ari umuntu mushobora kwicara ngo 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 mura rayiki wenda murambane nimugira nibyo mupfa mupfe ibintu birangire byiza mu magambo mabi cyane mabi cyane mabi cyane ejo wundi azana mwaya marie kubonana n'umwana naki yarabivuze ariko bamuhaye amakuru atari yo bamubwiye ibindi kuko na naki icyo gihe naramubwira nicyo gihe n'amafoto niba uyashaka ndayaguha ari kumwe n'umwana we ndayaguhe arahari namuhe amahirwe akora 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 ibintu mu umubyeyi atagakwiye gukora njye nifuzaga ko like nk'umubyeyi uwo ari we wese yifuza ko niba umwana we n'umubyeyi we batigeze bagira amahirwe yo ku bana hajemo izo relationship zitari nziza uba wumva wifuza ko nk'umubyeyi aza mwembi mukicara umwana arakuze afite imyaka cumi n'ibiri mumubwire mumuganirize rero impamvu utambona ni ukubera abcd urumva kuko ntabwo inkuru yanjye ntabwo ndi umuntu utazwi ku buryo inkuru yanjye umwana nakura atazayumva aho kugira ngo ayikure ku bandi wenda banamubwire verisiyo zitari izo ko wamwicaza ukamubwira icyo nifuzaga ndabyibuka nari ndi kumwe na manaja turicara na ma na na nanjye na na rinka na riki turicara najya kuvuga ikintu akanshecekesha najya kuvuga ikintu akanshecekesha buriya umuntu utazi guhurana cyane ya bundi ejo bundi ejo bwa mbere aje gutabara namuhaye amahirwe yo kubonana n'umwana abantu barangayesha harimo abantu banutse aturiye ikigo ryitwa izambaraga nke zanyu z'abagore ntabwo umuntu yaba yarabukoze ibintu nka biriya ubwo hagati yanjye na harimo ibintu byinshi cyane byinshi cyane bibi ku buryo hari n'umuvandimwe umwe we wigeze kujya gushaka umwana ku ishuri aho yiga ndabona n'undi munsi nta muntu w'iwanyu nigeze mbona nta muntu nyeneye ku mwana ngo uko amaze gukura hagati yanjye na mwene mwene wanyu harimo ibintu byinshi cyane harimo amagambo menshi cyane ntashobora kuvuga ngo twa cyakoza ni numva ndita yari yuko ushobora kubizira niteguye kuzira icyo kintu nzayavuga pe nzayavuga nzayashyira hanze nzashyira hanze kandi ntinyashyira hanze hazangirika ibintu byinshi nicyo kibazo sinshaka gushyira ibintu byinshi cyane hanze reka mbanze muvugeho we wenyine na mporovoka nzabivuga birangije umva muha amahirwe abonana n'umwana kuko numvaga ko ati lisiti nk'umubyeyi njye ntazasigara nishinja mu buzima bwanjye mvuga ngo umwana yagize amahirwe yo guhura na se wenda reka yarabisabye pe wambabarira nkabona umwana ntintakibazo uzaza umurebe araza aramureba jyana no guhaha ibyo narabivuze ati gwi no tujyane ntirekare Pasi rwose mwene gapagasi hatagira ndi kumwe nawe mugende muhaye n'umwana wayo ngewe ntago tujya ntago mbajya inyuma cyo nakoze nabaye shoferi baragenda arashopinga ari kumwe n'abandi bana hanyuma baragaruka araza mu rugo arateka ngo atekere umwana si juwi bigeze saa cyenda z'ijoro mbona tipe ntashaka gutaha imbwirama na janive aho dutahana umuntu ndamutahana ahantu yari ari kuba kibagabagasinzi hanyuma birangije umunsi ukurikiyeho ati se wa wama amahirwe nkasohokana nawe ndangwa ariko reka ndeke kuba umubyeyi mubyeyi mubi gito reka ndetse kabyite gito wenda wasanga yarahindutse nibura amahirwe nyamuhe n'umwana za kipingi memore nziza ku buryo abantu nibanamubwira ati we iwanyu ese urabizi ko papa wawe ari kanaka na mama akaba ka na byaravuzwe cyane ko yakwiye akanyenyeri ahantu hose n'ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo birangije ndamumuha ariko mwandikisha urupapuro ndavuga uyu muntu usimuzi umuntu uba umaze imyaka cumi n'ibiri utabona ntabwo uba umuzi ntabwo uba umuzi pe nyandikira ko ntwariye umwana saa kumi n'ebyiri nza kubona umwana wanjye hano si ni ntamubona biraba ibibazo bikomeye asi mfite ikibazo nshaka kukubaza yego riki yiyandikishijeho umwana we mu mirangamimerere umwana ariko kuki godifa urifuza ko mubwira ibintu byose kandi nifuzaga kubitangaza mu bundi buryo ariko nicyo cyonyine nshaka gusubiza yego kera sinzi niba ni uku ariko bimeze umwana ahari nyuma y'iminsi umunanira ra ni inga cumi n'itanu ababyibu bizi babivuge ngo waba gutegetswe kujya kumwandikishwa reka nifashishe umuntu arabidufasha kubitubwira ntababwe zamuke umfashe wibidusobanurire ibi bitwara igihe kinganiye reka nze adufashe ya icyo gihe byatwaraga igihe kingana gute demiri demironzi ntazo adufashe niba wavuye mu nama akiseputingi yomayike uzadufashe ariko se abesitingi bo mu myidagaduro hariya nawe uzamuka ari wowe ukameshashakaga zituye si ngombwa ntabwo ari ngombwa barabizi cyangwa se bazanabimenye hanyuma aho oke yaraje sinzi rero icyo gihingwa byasabaga byasabaga igihe kingana ngo utubanza ari nk'iminsi umunani umva ndamuhamagara ati lisite n'ubwo ibintu byose byagenze gutya twajya kwandikisha umwana ihangane pasire kadufashe kuri icyo cyatuma igihe kingana kitubwire muri iriya myaka ya bibiri na cumi twakoreshaga sisitemu navuga ijya kuba ivanze analog na digitaru ariko itegeko ryavuga ko umwana atagomba kurenza iminsi cumi n'itanu atanditswe ni byateganyaga ariko nubungubu itegeko ririho n'iminsi cumi n'itanu agomba kuba yanditswe uretse ko ngubu umwana yandikwa akimara kuvuka kuko kwa muganga haba hari umuntu ushinzwe irangamimerere ubu byarahindutse urumvana nabijijinganyaga ubwo hari iminsi minsi cumi n'itanu damuhamagara nta tirisiti niba ushobora kuza tukajya kwandikisha umwana nta bwege zazatewe urashaka nzakwereke se ino uza ubwo urashubiye wagishyushye wakomeza gusa ntigishyushye ni ibisobanutse wajya gushyigikira kugira ngo ubwo mwana akomeze kuko n'akeneye gushaka pasiporo y'umwana kamaze mu akantu gatoya urabizi ko umwana agira aaa aba ubundi atemerewe gusohoka mu gihugu nk'umwana ukiri mutoya adafite adafite adasiniweho n'ababyeyi bombi rumva njya gusaba pasiporo y'umwana icyo gihe urumva mu mpapuro ni njye nyina kuri se hariho vide mayidiya nibutari ubizi njya gusaba njya gusaba njya gusaba pasiporo y'umwana umwana hanyuma mpageze urabizi bakubaza nyine impapuro n'ibiki n'ibiki nahasanze umuntu aya ayara nta bya byatari arambwira ati ni gute ni gute uvuga ngo umwana si uwawe ngo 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 ntasagira ntambwe se njyewe ninde utarabaye mu rwanda muri iyi myaka ishize ku buryo atanyumvishe banyihakana kuri radiyo muragira ngo uwo mwana amwandike ku giti cyangwa nanamubwiye nabi urubyiruko uwo muntu rwose niba nakiriho azanambabarire abarire nabi kubera ko numvaga numvaga kuko nicyo gihe nahamagaye nahamagaye na leta ndi kuri imigirasiyo na murandasi ati lisiti ushobora kwandika akantu gatoya ukomfaminga k'umwana ari uwawe ndende wambi pasiporo nkeneye pasiporo y'umwana kuko nashakaga kujyana nawe nta byakozwe si ibyo uwo muntu turaharira kugeza ibyambwiye ngo ngo bisaba ngo igende ngo mu mudugudu ngo ahantu ngo utuye ngo ngo babanze babanze ngo basinyekuta banye n'umugabo eee ntumva nta mu bikomere cyane icyo gihe nari nk'ifite n'uburakari bwinshi cyane tunavugana nabi cyane kuri imigirasiyo kabwisa nanamusaba imbabazi rwose niba kinariho andene ariko haza umuntu wundi aho ari we umuyobozi arambaza se ko arake byagenze gute ndabwange we bari kumbaza se w'umwana niba se w'umwana atarigeze yemera kwandikisha umwana we niba atarigeze agira hawu muri kumbaza ngo se w'umwana ndamukurahe n'indutazi situwari yange ko nta banga ririmo ko bitaciye ku ruhande yanyihakanye muragira ngo bigende gute so icyo gihe bamuha pasiporo y'umwana birangira siporo bayintaye ubwo igisubizo wakibonye mu by'ukuri ariko n'ibyabo indi bavuga ngo abagabo bakunda abana bakuze turakoze cyane tuvuye aho ngaho reka tugaruke kuri ntabwo niba uzi kujya kure cyane ntabwo niba uzi kwinjira muri bipuvi kandi wakoze nawe cyane ku kubigendera kure nibyo byiza ntabwo nifuza ko tuza kuganira ngo tujye muri na nashaka kugarura mu muziki wawe pasipa ibi bintu wakorewe na likiriki wari wasanze muri cdu nk'umuprodusa waba agombye gusapotinga umuziki wawe cyangwa impano yawe akayituma igera aho igera nk'umukobwa w'umunyarwandakazi iyo utazagura na likiriki tuba tureba pasi wundi mu muziki